Ameogopa unamupiga. Sasa nimempia kwa sababu amemtetea huyo hapa. Umva nini kintu nemera cyo nemera. Uyu mugabo arashaka kutwambura amafaranga aduhanze 2020. Nibyo nzi nibyo nabonye. Nandi mafaranga ari mu mufuka yavanye mu ntebe. Nibambesha imana mwishimana. Sinigeze mva hano baza batusa. None iyo miliyoni ntabwo muzi irengero ryayo. Ariko yami akwa papi wamba bariye kuko. Ibi byabereye mu murenge wa gatatu mu mudugudu wa Kamwunguzi mu kagari ka Nyamugari aho mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu indaya zitare zirimo kuvuga rumwe n'umusore w'umunyamahanga aho ngo yari yaje kubaraza umwe akamuhonga amafaranga 10,000 n'undi 10 ubwo bomba akabari yabahaye 2,200 ngariko mu masaha y'igicuku umwe muri zindaye ngagashaka kumucucura asaga miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda ngundi nawe yabyuka yayabura so kubafata akabahondagura ababaza aya mafaranga ngo bayamwima niko gufata umwanzuro wo gusohoka muri iyi nzu afata ingufuri ayimama ku muryango ubundi yiyambaza inzego z'umutekano ubwo twahageraga twasanze izindaya zigifungiranye muri iyi nzu amarira ari yose ngo bitewe n'inkoni bari bakubizwe Uyu munyamahanga yirinze kugirira icyo atangariza itangazamakuru ntukabumwe bonane umuyobozi w'uyu mudugudu wa Kamwunguzi arasobanura imiterere y'iki kibazo nuko yakimenye kibazo nyine nanye ndi mu kazi kanjye ka buri munsi bari kumpamagara bambwira ko umudugudu wanjye arimo ikibazo cy'abakobwa bicuruza aribo bashobora kuba babibye umunyamahanga amafaranga ahagaze hafi miliyoni mu busanzwe ikibazo cy'umutekano hano gihagaze gute ubwiyongere bw'indaya bwo ntimubona nk'ikibazo hagiye gukorwa iki igikobwa igikiye gukorwa ubu nyine abakobwa b'indaya nyine mu kuvuga ko bisanzwe kifeze n'ubundi hasanzwe ku murenge ubu bwo rero nyine kuza tukabimura kajya mu bindi midugudu bakareba ku bintu byabimeza ahandi hari ikizere cy'uko iyi miliyoni uyu munyamahanga avuga yatwawe iri buboneke sinzi ko ishaka kutaboneka ariko turacikinga turere turabasaka turere ko twapfa kuba twayibona ariko sinzi ko bizagusohoka nyuma y'aho inzego z'umutekano ziyobowe na sector commander w'umurenge wa gatsata ubwo bahageraga bafunguriye aba bakobwa bakekwaho kari indaya barasohoka mu ijwi ryabo bavuga ko iyi miliyoni batari bigeze bayica iryera njye ntawe nabonye mwararanye nawe se yari yaduhonze buri umwe 10 n'undi 10 n'ibihumbi 20 hamwe twese tukaba nta mafaranga twatwaye yageze hano sangahe iyi miliyoni avuga bwo ntabwo mwayimubonanye yazanwe n'umubanso wo mu madiva iyo miliyoni njye nta sinzi n'ukwisa bisanzwe babafungiranye mu nzu yadukubise ntabwo nigeze nsohoka nsohotse abayobozi bansohoye Iyi miliyoni avuga se yatwawe nande bwo mu nzu muri bari murabimubaza usibye kino kibazo cyagaragaye nk'umutekano muke n'abaturanyi bavuga ko babangamiwe n'ubwiyongere bw'izindaya ngo kuko zidahwema kubavutsa umutekano amahanga n'inshuti yanjye dukunda kuba turi kumwe tujya tunasangira akunda kuba sinzi yacuza ariko akunda kuba afite amafaranga menshi y'amanyarwanda amadolari ariko nyine yampa kuri telefone ambwira ngo ibi hano ndangizeje kumureba niko byagenze ariko akunda kuba afite amafaranga ngo ni umutanzaniya nyine ufite amafaranga menshi cyabona n'ibirebere wa mugabo ndona ndara ariko nsigaye mbibona basigaye bafite ingeso zo kwiba pe ariko buriya ubwo umutekano wageze namwe mukaba muhageze ibasha kudufasha nizera ko amafaranga byaga byakunda bari buyabone iyi nda uyu munyamahanga we kuba avuga ko yibwiye miliyoni kandi yakagombye no kuba yayashyira kuri telefone yakayabika si harimo uburangare bwe n'ubujiji kuko nawe yari yabimenya mbere yose ariko buryo icyashatse kuba naho kijya buriya nyine niko byari kugomba n'ubundi byanga byakunda ariko ubwo leta yajemo biri bukemuke rero ubwiyongere bw'indaya ntagaruka indaya pe zirahari ariko ntagaruka indaya zose ziba nk'uko damuravuze ngo ni ukugabanya indaya ngo nibagabanya indaya mu mudugudu bagabanya n'izijya mu tubari ziba zihari ku manywa y'ihangu kuko n'ubundi uriya mugabo nawe ntago yagiye muri kariya kabari adakeneye indaya ubundi yashakaga indaya za hariya wenda n'uko byabaye ngombwa ntazihabone bakamurangira uyu wa hano
Izi ndaye kuno mbibona ndumva twareka kuzigura kuko ziri kutuzengereza tizi kutusahura udufaranga dukoreye ziri kudutwara numvaga yuko twazireka burundu tukishakye abagore bacu byadufasha bikagenda neza cyane kuko indaya zatuzengereje kabisa nayo wari kugura indaya indaya naraziguze nyinshi cyane ziranzengereza zaranye ibyo zaramaze denani mwe tufite kwambara nta dufone zatumazeho ari ku bungo rwose indaya nyinshi hariyo bita sandirina nayaranyibye iwari bita mukarugwiro nayaranyibye mbese zamazeho rwose papi ubona leta yakora iki kuri iki kibazo cy'izi ndaya mu bugazi biba mwebwe muzigiramo iki muzi ko sibiba iyo umuntu akwibye rimwe akakwiba bwa kabiri usubireho bwa gatatu gukora iki nikumva izi ndaya rwose bazijyana igikondo zikiberayo rwose cyangwa bakazijyana na hariya iwawa zikagumayo rwose zikaza zifite umutekano ariko zatuzengereje kabisa turabona ubucerebwe kuzisaba udutwara hari uriya sandirina yaranzengereje amaze kuntwara nk'ibihumbi na 500 no kuri de nuwe turi kumwe rwose amaze kunyihumbi 850 nari naryamana nawe n'umunsi n'umwe twarahuye tinya imana yo mu ijuru nge narakusengereje gute warumva hari umuntu nibye mu mudugudu imyaka mpamaze warona hari umuntu nge wumva ngo nge sandirina namwibye ndakwiyamye mu buzima bwawe bamwe mu biyemerera ko nabo ari indaya bavuga ko ngabagabo bajya kugura indaya bakagombye kuzajya babika amafaranga yabo ngo bitewe nuko indaya zigira ibibazo byinshi ntago zabona amafaranga nkaya ngo ziyahereze nkuko yabivuga wowe ukora iki mu busanzwe hanye ndi ariko nge se niwe hari n'igihe nabo ubwabo batwiba hanje nk'ubu ngubu nta telefone mfite ni umugabo twatanye wayinyibye ubwo nawe iyo utamwibye nawe arakwiba byose ni kimwe ntabwo munyurwa se turanyurwa none se bako batanyurwa kuba yaguhaye amafaranga akayakwiba byo biba ari ibiki ibi bisigije ihe somo abajya kugura indaya nyirizina bajye basiga amafaranga yabo bajyana yo guhonga kuko nanjye bitewe n'ibibazo mba nifitiye nanjye ntago nayabona ngo nyasige kuko nanjye nkeneye kuva mu uwo mwuga w'uburaya kuko mukora ntabukunze aba bakobwa bakekwaho kuba bibyuye umunyamahanga w'umutanzaniya amafaranga asaga miliyoni bahise batabwa muri yombi n'inzego z'umutekano ndetse n'uwo bakeka ko yayabikijwe nawe nyuma aza gutabwa muri yombi nk'uko amakuru yaje kutugeraho mu gihe iperereza rigikomeje gukorwa kugira ngo aya mafaranga abe yabasha kongera gusubizwa nyirayo BTN TV mu murenge wa gatatu mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence papa ubwo guverineri mushya ntara amajyaruguru madame Nyirarugero Dansire yasuraga akarere ka Rulindo yanasuye ibikorwa bitandukanye bikorwa kwa Sina Gerard Entreprise rwibutso Nyirangarama aha yasuye ibitandukanye harimo inganda zibarizwa muri Entreprise yaba urw'akabanga urw'amazi ndetse n'izindi harimo izikora akarusho yanasuye kandi ibikorwa bitandukanye by'ubuhinzi ubuhinzi nabwo bumwe bunakuvanwamo ibikorerwa muri izi nganda ibyo yasuye harimo imizabibu amatunda ndetse n'ibindi bitandukanye bibarizwa kuri Nyirangarama anasura kandi ubworozi ahari ubworozi bw'amatungo maremare atandukanye yiganjemo inka n'ubworozi bw'amatungo magufi bwiganjemo ubw'ingurube aha kimwe n'abandi kandi bagannye ubu bworozi bw'ingurube guverineri w'intara amajyaruguru abayobozi b'ingabo muri aka karere ndetse na polisi n'izindi nzego zitandukanye turetse gutungurwa no gusanga arimo nk'ingurube imwe ifite ibiro birenga 600 ariko n'umuziki zibazumva nawo wabatangaje uyu ni umuziki ingurube zo kuri Nyirangarama ziyumvira aha turi guverineri w'intara y'amajyaruguru abahagarariye ingabo ndetse na polisi mu bice bitandukanye bya Rulindo no mu majyaruguru bakaba barimo bareba ibikorwa bitandukanye aho nabo batungwe no kubona izi ngurube ziba zibereye mu muziki cyangwa se ziyumvira umuziki iyi izi ngurube ziri kwiyumvira umuziki ubona zihumeye kukundi akarizo nako kinyeganyeza bigaragaza ko nazo ziba zinezerewe
aha guverineri Dansira kandi yobora amajyaruguru yanasuye College Fondation Sina Gerardi maze aba banyeshuri barushaho gukomeza kurangwa n'indangagaciro. Ikindi kandi ibyo biga bakazajya banabishyira mu bikorwa kuko aho biga bibishoboka. Ibi byose aganira na BTN TV yabigarutseho mu rugendo rwe ndetse n'icyo yabasabye. Icyo tubonye nuko iyi entreprise d'ubuso ari entreprise ikataje kandi muri byinshi, kandi akaba by'umwihariko ari entreprise ifasha u Rwanda mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage, aho iha akazi abaturage benshi ndetse n'abasuppliers b'abanyarwanda imirimo, kuko ari bagemura ibyinshi twabonye hariya. Ibyifatizo niba byakuriye mu Rwanda, umva na entreprise tukuye gushima cyane, kuko ni umufatanyabikorwa wacu muri buri kimwe cyose. Mwabonye ko afite ibikorwa by'impande zose, yaba ari amashuri, yaba ari ibikorwa by'ubaje bya food processing, mbese inze domaine zose zigiyemo. Haba mushimira kandi mwiza dubufatanye muri buri kimwe cyose kugira ngo akomeze adufashe mu iterambere ry'igihugu cyacu. Nkuko nabigarutse kuko irishyu ni icyitegererezo, kuko dukurikije iterambere ry'igihugu cyacu, aho tuvuga ko ari ubumenyi ngiro, turi kugenda ku bumenyi ngiro, aho umunyeshuri yiga akiga atari kureba gusabwa, akiga ari no gukora. Twabonye ko afite ibikorwa byinshi dushobora no kujyana n'ahandi, yari duhere nko ku buhinzi bw'imizabibu. Twabonye imizabibu ishobora kuba kugera no mu turi turere tukaba twayigeragereza mu kamera. Ku ruhande rw'umunyemari Sina Gerardi wa Entreprise Urwibutso Nyirangarama, yavuze ko uru rugendo rwa mbere uyu guverineri w'Intara y'Amajyaruguru agiriye muri Entreprise ye bimuha imbaraga zo gukomeza gukora cyane, kandi nk'uko yishimiye ko ibyakorerwa byose bishimangira Made in Rwanda cyangwa se bikorerwa mu Rwanda, na wavuga ko adashobora kuzatezuka, ahubwo nk'uko abyiyemeje azarushaho kubikora cyane buri mwaka agira akashya. Kandi yanagarutse ku kijyanye n'icyo guverineri yari yavuzeho cyo kuba ngo ibi bihingwa bitandukanye byajyanwa no mu tundi turere, wabihuza no kuba abanyeshuri bahiga nabo bazajya babikora muri utwo turere. Mu byo twamweretse icya mbere, entreprise ishingiye ku buhinzi n'ubworozi muri iterambere ryayo mu buryo ukorana n'abaturage, kandi noneho umusaruro uko ugenda uboneka, yaba ari uwacu twihingira ndetse n'uwo twakira ukomoka mu baturage cyangwa mu makoperative, twamugaragarije uburyo bikorwamo, cyane cyane aho yishimiye uko twamweretse nka sisiteme y'akarusho gakomoka ku bitoki, uko bitarwa, uko byengwa kugeza bibonetse bigiye ku isoko, yaba ari akarusho ko mu makanete cyangwa mu macupa. Yishimiye uburyo yabibonye, yishimira uburyo umusaruro w'abaturage ibitoki biboneka ndetse biboneka ku bwinshi. Ati nibura kuko n'iby'iwacu bikorwa ari umwimerere, kuko ubukomoka ku bigaragara uko umwero wabyo uboneka. Ariko si ibyo gusa, agashya kamara kuja inkeri, inanasi ndetse n'ak'ibishike, ak'inanasi itagira isukari, ibyo byose akishimira ko uburyo abahinzi bibongerera agaciro, abakozi bakora mu nganda, abakozi bakora mu bucuruzi, ndetse atanibagiwe n'akabanga uburyo kagenda mu mahanga n'agashya n'akarusho n'ibikomoka ku mafu yabyo isura agasura mu nganda zabyo. Twe biduha icyizere cyane kurusha ko mu izina ry'umuyobozi nka gavana akavuga ibintu yarabibonye anabibona ku isoko, kandi abifite mu nshingano zo kwamamaza, abaturage bakarushaho kubihinga, abaturage bakarushaho kwitabira akazi, natwe twumva ari amahirwe cyane y'uruzinduko rw'uyu munsi. Nibyo namamaza amatsiko, aho icyatumye nshinga College Fondation Sina Gerardi, nibyo byose nakemuraga. Kuko rifitemo section y'ubuhinzi, abahinzi bakomoka mu turere twose, bakagiramo section y'ubworozi, ubworozi n'abaveterineri turabyigisha, kandi noneho abaveterineri bakaba baturuka mu gihugu cyose, abana ndashaka kuvuga abanyeshuri, kandi n'umusaruro iyo urangije kuboneka n'ubundi nawo ugera mu gihugu cyose ndetse no hanze y'igihugu. Yaba guverineri w'iyi ntara, baba abandi bayobozi batandukanye ndetse n'umuyobozi w'akarere ka Rulindo Kayiranga Emmanuel, bose basabye urubyiruko kurushaho gukora cyane kandi baharanira iterambere ry'ejo hazaza.
Kuri Nyirangarama mu majyaruguru y'u Rwanda, ndi Seretse ntabirusha amaboko BTN TV.